Uri umukire wowe? Eh? Uri umukire? None nijye iwawe. Abatajya iwanjye bose ni abakire? Of course. Ku kantu gasobanura. Yawe, iki gikoma nacyo ntaho kirimo isukari ihagije. Kusi ntabwo wambwiye ngo uri kunywa amazi, by'igikoma bivuye. Hajya ntabwo ubibonye uteze. Nzi ko wambwiye. Ubwo nta mazi garimo, ariko wumve ngo nahuye n'umubabaro. Ako jansa warasize kandi. Noneho njyewe ubwanjye n'amaboko ganjye nakoreraga amafaranga. Wenda mwana wanjye rero. Ntabwo ndi Kanyombya. umwana wawe. Utangiye kunyita umwana wawe, waba warambyaranye na mabujana, uramenye. Ubwo muntu tuziranye ushaje. Gasazira ubusa. Uramenye sana wari inshuti yanjye. Ngiye kukubaza ibintu bijanye n'inama, urazingira uri kuntuka koko. Oya, buriya ni ukugira ngo kubera ko nawe uzana ibigambo bitameshe. Ngaho ntaco ka ngo nkubwire ibimeshe, nubwo nabyo ari iby'ibyago. Mwana, nateye inda. Uri kugenda nina. Turashize none. Oya, nateye inda. Urayifata urayijugunya. Kuki wayitaye? Uratinda koko, ufite inda ubu Ariko menya- uzasigara ngo utarya, uzashyira he? Izi myaka zose Ni ukuvuga ko uzajya urya bihite gusa. By'amadara. Bihuruduke. Ntuzi nawe uzi ukuntu umwana avukaga. Buri wese afite uburenganzira bwo kuvuga ijambo ry'Imana. Ariko hari abahamagawe, ujye wibuka ko Wahamagawe kuri nimero yihe? Hari abafite Ninde umuhamagaro. wakubwiye se ko njye nta muhamagaro mfite? Erega umuntu ufite amavuta uramureba ukamumenya. Ubu mfite umwera. Naje koga iri joro, reka reka, singiye kugwa muri dushe da, aho bogera singiye kuva mu mwuka. Mana yanjye, ewe gawe, nta naje noga buri gihe. Reka reka, singiye guturika. Mu cyaro twogaga iminsi 10 zishize. Saba umugabo, nasabye umugabo unsumbaho gakeya kugira ngo njye muterekera amaso bitangoye, kuko ndwara amaso. Nsaba umugabo, nasabye umugabo iwabo bakundana, chéri chouchou, kuko agiye nabyurutse iwacu ari ku gikoboyi. Kandi nsaba umugabo, nasabye umugabo uvuga amagambo make, kuko jyewe ndayifitiye. Ubundi inzoga waraziretse? Inzoga bye narayiretse. Waraziretse ra? Narayiretse. Ngo icyo tuzanywa nicyo tuzanywa, ngo waba ngo umusururu, ngo bwaba ubushera, ngo byaba ibigage, ngo icyo tuzanywa nicyo. Ase ko mbura usa nk'abakonyine ibiti byawe, ukaba unywa inzoga kandi nta mukonyine unywa inzoga. Konyine hari umukonyine w'ibyumba rwose. Niho nanjye mbavukamo. Oya, nta mukonyine w'imahoko. Umukonyine w'imahoko zaba ntiwamwe ngo nyine imahoko. Yambwiye gute? Nimba ari yambwiye mahoko, yambwiye mukami. Cara neza mwamune, cara mu ntebe neza. Umuntu yabura kwicara kandi. Bakwita? Yerike. Nde? Yerike. Yerike? Nitwa Yerike. Waruje kurangisha iby'ubukerarugendo aha ngaha, niho birangishiriza? N'ingagi. Hano? N'ingagi n'ibintu byo gusa kuno ngo kera ngo basyaga amasaka, ngo bagafata mu mutiba, ngo bagashiramo ubuki, ubuki ngo bukazana inzuki, ngo izo nzuki zavamo hakajamo izindi. N'ibintu bijanye n'iterambere ry'ururimi n'umuco, mbese n'imibanire y'abantu mu mahoro. Nibyo byari bikoze nyano. Nibyo ngibyo. Uravugisha ukuri? Ngutera urushinge ruvugisha ukuri, ubwo ukasanga ari byo. Wari uje gukora iki hano wowe? Hano ni kwa muganga, icyapa kira, ntabwo uzi gusoma? Bambwiye.